116 TV. Enjoy your digital life. Navutse mbona, navutse mbona, ndeba neza nta kindi kibazo mfite. Igihe icyo nabwira abantu bafite ubumuga, ubuzima ni bwiza kandi ibihe biracyakomeje kandi ejo ni heza. Nyanze waruzi konzi yahura urya karyoshye nigahora mwitama ushobora kukenye none ukazakira cyangwa se wari muzimu ukamukara. 116 TV, enjoy your digital life. Reka mbasuhuze kandi bifurize kugira ibihe byiza cyane nshuti bakunzi ba 116 TV aho muba muri hose mu mpande z'igihugu zitandukanye. Mbabwira ni mukomeze kubana natwe mu biganiro byacu bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho hano kuri 116 TV. Muri aka kanya rero ndi kumwe n'umuntu ukomeye cyane kabisa mu muziki w'u Rwanda, akaba ari umugabo muzi cyane mwese kabisa kuko ari indirimbo afite yamenyekanye cyane, akaba ari umuhanzi tuzi ku izina rya Fabi Fabrice. Mukaya gato araza twibwira n'amazina asanzwe n'andi abagenda bamwita birumvikana, ariko gato ngo mbere yuko mwakira reka mbanze babwire ko Mibare seri nziza cyane inyura kuri 116 TV muzajya mwikurikirana buri wa mbere, ubwo ni ukuvuga ngo izajya igeraho buri wa mbere ndetse na buri wa gatanu, ubwo ni ukuvuga ngo nyaboneka niba ukurikira Mibare series nyaboneka gerageza buri wa mbere uzajye ushaka uko ugera kuri cano kugira ngo ibintu byose bigende neza cyane, ndetse no kuwa gatanu ubundi washe kuba uyikurikira neza cyane. Icyo ngusaba rero kuri subscribe, like na share, ufate inkuru zacu ibiganiro bitandukanye tubagezaho ubisharinge inshuti zawe nazo zibashe kuba zigenda zimenya byinshi bitandukanye bibera hano kuri icano yacu birumvikana. Rero nkuko nabibabwiye dutangira ikiganiro, nabwiye ko ndi kumwe n'umuhanzi umuntu ukomeye cyane agiye kugenda tuganira byinshi ku buzima bwe, nituraza tubwire byinshi ku rugendo rwe rwa muzika. Rero akaba yitwa Fabi Fabrice, ariko akaba afite n'andi mazina ababyeyi birumvikana, agiye gutangira twibwira yibwira abadukurikiye kugira ngo bigende neza cyane. Yes, rero Fabi, reka tuguhe ikaze kuri 116 TV. Nyaruka nyarukirayo umungiriri uti ntazaze ejo, umutima wagukunze urakumbuye uzaze ejo, amaso yakubonye arakumbuye uzaze ejo, ukunda aragukunda aragushaka utahubwo watinze kuza kumureba. Urakoze cyane kabisa, murabyumva neza cyane ko tuba twabazaniye abastari batandukanye. Turagira ngo utubwire se Fabi Fabrice wavukiye he, wavukiye mu muryango w'abana bangana? Murakoze cyane, nitwa Iragena Fabrice, nkabanzwi ku mazina ya Fabi Fabrice mu muziki, nkaba nturuka mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rutsiro mu murenge wa Rusebeya mu kagari ka Remera. Nkaba ndi umusore w'imyaka 29, nkaba mvuka mu muryango w'abana barindwi, nkaba ndi uwa gatanu ariko babiri bakaba batariho. Nkaba mfite mama gusa, papa akaba yaritabye Imana ndi muto, mfite nk'imyaka 5. Ndumva naba ngerageje kubibwira muri make. Urakoze cyane rero Fabi, nkuko tubibona n'abadukurikiye babibona, ubona cyangwa se ufite ikibazo cyo kutabona, turagira ngo utubwire ese waba waravutse ufite icyo kibazo, ese wakigize ufite imyaka, byagenze bite? Turagira ngo duhe urugendo uko byagenze, cyane niba waravutse umeze gutyo. Kuvuga nabona navutse mbona, ndeba neza nta kindi kibazo mfite. Igihe kimwe nari nagiye gusenga hari ku mabatizo wa ADPR, ngenda ndi muzima nta kibazo mfite, ngeze mu rugo nimugoroba ndarya numva ntarwaye, ubwo ndangije kurya numva mu maso habaye nk'aguyemo imikungugu,
nk'urwaye igihumure ubwo ngiye kubona mbona maso yanjye habaye nkajemo ishusho y'umuntu usa nk'atakiriho yambaye yambaye inyama nta mubiri yambaye izi nsanga isa nk'ishusho y'umugore izi nsanga uko yagiye igenda inyegera niko yagiye igenda incinege iza kongeraho ntakibasha kubona no kumva kugumara nk'icyumweru ndi muri koma igihe nongeye kugarura ubwenge mbona mbugaruye ntareba abaganga baba barakubwiye ko byatewe n'iki abaganga bambwiye ko abaganga nagiye kwa muganga i Kabgayi baramaso barayahanagura bamukorera byose bishoboka bamwe twari turi kumwe bataha babona ariko njyewe biranga abaganga nabo bakambwira ati iryo twahanaguye rimwe twabonaga risa nk'aho ryagakwiye kuba ryareba ariko natwe twayobewe impamvu ubwo nkomeza kujyaho kenshi igihe kimwe baza kumbwira ati birananiranye nubona ubushobozi no kuba wakitabaza kujya mu bindi bihugu byo hanze nk'aho twebwe ntabwo ubushobozi bugarukiye yego ndabizi ababyeyi babiyo bazi byinshi bitandukanye se iyo ubajije umubyeyi mama wawe we ntabwo yakubwira aho byaturutse cyangwa se akaba azi impamvu yabyo nawe yamubereye ihurizo ariko mba mfite amahirwe ya 80% ko aba ari amarozi kuko mba mfite umuturanyi ukunda kumbwira ngo niwe wampumishije ngo nimbabara nzihorere ngo anacyurira mama ko nkaba niyo mahirwe mba mfite kuba na abivuga sinemeza ko ari ijana nta mahirwe mbi ijana ku ijana ariko n'ubundi nkabiha amahirwe kuko ababyivugira imana niyo ibizi yonyine ariko ndashima imana kuba ubuzima bwanjye ko mbasha kuganira n'abafana banjye kandi bakanyereka ko bankunda ndabizi se abantu kugira ngo babe bahemukirana hagati yabo cyangwa se umuntu abe yarahisemo kuba yaroga mu rugo rwanyu se iyo ubajije umubyeyi wawe haba hari amakimbirane hagati yawe n'uwo muntu ubibabwira cyangwa yaba yarapfuye kubikora gusa bitangira papa yari yahawe isambu na sekuru ari mu kase bamugirira ishyari baramuhitana bamuroze kuva icyo gihe rero nta mahoro ararangwa hagati ya mama wasigaye hamwe nakita nk'umugabo wabo mu muryango ariko ku wundi mugore wa sogokuru wa kabiri rero abantu benshi badukurikiye nabonye n'ibiganiro bitandukanye wagiye ukorera ku mateleviziyo atandukanye yaba Yago TV show ndetse n'ahandi hatandukanye ngiye nko ku kiganiro wagiranye na Yago titire y'ikiganiro yaravuga ngo abagore nibo batumye cyangwa se nibo nizo mpamvu zo guhuma babiteye gute byarikurikijwe ko navuze ko iyo shusho y'umugore yaje isa nk'aho yambaye inyama ari yo yampumishije kubera ko ariyo yaje inyegera ikangeraho yanyishe yanesheje ubwenge ntanabasha kumva bivuze ko iyo shusho niba yari umuzimu niba byari mbona nk'ubone niba yari inzozi nanjye ntago mbizi nabibonye gutyo gusa wayibonye ukiri kubona neza uko ikwegera igenda ihumye nkiri kubona atari ukuvuga ndasinziye nka gucya nk'uko nawe nicaye gucya yaje ku manywa se yaje ku manywa ya nimugoroba nka saa 11 mvuye mu giterane nk'uko mba nicaye gucya ndangije nk'ubu nawe ubwawe twari kuba turi kuvugana ngiye kubona mbona ije mu maso nk'uko wayibona iturutse hariya ariko icyo gihe byahise biba nk'aho ari mu nzozi ariko ari inzozi nkanuye mbona ibaye iturutse nk'ahantu mu ishyamba kera twitaga ngo ni imigano kandi ndi mu nzu mbona ndi kubonamo muri iryo shyamba mbona iturutsemo mbona iraje nsanga igenda inyegera mbona ingezeho natakaje ubwenge ahubwo bivuze ko itaguteye guhuma gusa muri ako kanya ahubwo yahise igutera no guta ubwenge ibindi yankoreye ntabyo nzi gusa kumvaho ndumva icyo ikibazo mfite ni ukutabona yesi rero abantu badukurikiye bashobora kuba bavuga se iyo batubwiye nibyo kuko no ku mateleviziyo atandukanye nabonye wagiye ukoraho ibiganiro wambaye rinete ndagira ngo ukureho rinete gatoya niba bitakugoye kugira ngo abantu babone neza ko ufite icyo kibazo
niba bitakugoye ariko nta kibazo nawe ngoye abafana banjye mbabwiye uko ndi kose nibyo binshimisha kandi bikama amahoro yego yeso rakoze cyane nta kibazo wazisubizamo tugakomeza rero nkuko natangiye mbibabwira Fabi akaba ari umuhanzi nyarwanda w'umuhanzi mwamenye mu ndirimbo Veronica akaba ari indirimbo kabisa yakunzwe na benshi cyane hano mu Rwanda akaba ari umuhanzi ufite indirimbo zitandukanye rero nyuma yo kumva ibijyanye n'ubuzima bwe akatubwira uko yagize ikibazo cyo guhuma n'icyayi muteye byose mwabyumvise turagira ngo runo tugaruke ku ruhande rw'umuziki se Fabi afite indirimbo zingahe wagiye watangiye kuririmba ryari indirimbo ya mbere se wagiye muri studio ryari natangiye kuririmba muri 2013 mu kwezi kwa 9 kuri 23 ndagenda njya muri studio yitwa BNG ubu ntabwo igikora hari ndangije nkoreramo indirimbo ya mbere yitwa Veronica ngira amahirwe abakunzi banjye barayikunda cyane kugeza na n'ubu ngubu baracyayikunda ni urugendo rwa muzika rwanjye rwatangiriye ndakomeza ndakora biragoye kuko nta kazi mfite na manager mfite ubushobozi mfite n'abafana banjye abafana banjye iyo babonye Veronica barayikunze aravuga ati twifuza kuba twazakubona utari gukora iyo ngize amahirwe mpora n'umufana wanjye akambwira ati subira studio n'amasengesho y'abafana nayo kandi agakomeza akantera imbaraga ubwo yavuze ko Veronica iyo ndirimbo ya mbere wagize niyo ndirimbo ya mbere nagize nkurikizaho iyitwa yari kandi n'ibindi bihangano biri inyuma muri studio tubwiye ko nta kazi ufite ko nyine nahukora amafaranga ya mbere wajyanye muri studio wayakuye iyo amafaranga najyanye mu nta mafaranga najyanye ya mbere muri studio producer yumvise para nari mfite hari aho anyumvise arangije anyemerera kunkorera indirimbo ya mbere kugira ngo abafana banjye bamenye ko mpari nta mafaranga nigeze njyana bwa mbere muri studio nyuma yaho rero kubwa amahirwe isohotse abafana nabo bamenya babona ko hari icyo nshoboye nabo bifuza ko ntasubira inyuma ese mbere y'uko covid izagendaga ibitaramo bitandukanye ubu ntibishoboka ese mbere ya covid wigeze ukora hari igitaramo wigeze ukora ukaba waterana abakunzi bawe kugira ngo barebe ibihangano byawe twaragikoze gitangira kujya mu muziki bwa mbere twakoreye igitaramo kuri Tamutamu i Gisenyi icyo gitaramo gikomeye nakoze igihe nari ndi kumwe na Knowless na Knowless kuri stage ikindi twongeye dukorera igitaramo i Karongi Mr Kagame ariwe bari kumuhanzi mukuru ntiyaza aba ari njye uba mukuru n'ibindi twakoreye kuri stade Remera ni byinshi kubera ko nize gucuranga nagiye njya guhurira n'abakunzi banjye yaba ari mu mahoteli naracuranze ariko atari ukuvuga ndi kubikora kinyamwuga ahubwo ni uko ubushobozi bwo gutegura ibitaramo bitari bihari ahubwo nkajya guhurira nabo muri hoteli ariko ndi kwimenyereza no gucuranga rero ukomoje ku kintu kijyanye no gucuranga turagira ngo tubwire ese wamenye gucuranga gute ufite ikibazo cyo kutabona ese wabaramenye gucuranga mbere yo guhuma cyangwa wabimenye umaze kuba wagira icyo kibazo 2013 nyinjira mu muziki icyo gihe nandi mu gitaramiro bavu nahuye n'umunyamakuru akunda kumwandi kuririmba arangije arambwira ati byazabyiza umuziki wawe uramutse uzi no gucuranga andangira ama nimero y'ikigo cyigisha music arangije arambwira ati muzavugane turavugana ariko byari bisaba ubushobozi nsaba akarere ngo kanyishyurire nige ariko igihe meya wari uriho amaraho igihe gitoya banyishyuriye nk'amezi atatu cyangwa ane hafi ndumva ari ane ahita avaho icyo gihe rero ubushobozi burabura ndataha ariko diregiteri ko yari yabonye ko nanjye mbishaka arongera arampamagara arambwira ati vayo ubu habaye amezi atatu nibyo nayo nize ndangije ndataha utwo natanye nitwo nkoresha wize gucuranga gitari gusa cyangwa n'ibindi bicurangisha ukoraho na piano narayize niga no gukubita ingoma
n'utundi ducurangisho twa muzika two muri Afurika y'Epfo abazungu bazanye. Ibyo byose wabyize utabona byiga neza cyane, ndabona dutangiye ikiganiro wacuranze numva bikora neza, na mukanya tugiye kurya show uducurangiye indirimbo zitandukanye. Ibyo byose wabyize utabona ubikora neza gutyo? Nabyize nabona kandi byiga neza ubwarindwi. Ikigo wizemo ni ikigo cy'abarimo n'abandi basanzwe? Haba harimo bose, yari ufite umugano utabufite bose bariga. Yego. Rero mwabyumvise neza cyane, Fabi atuganije byinshi bitandukanye, haba ibijyanye n'ubuzima bwe ndetse n'urugendo rwe rwa muzika. Mu kanya gatoya nababwiye ko tugiye kurya show, ndagira ngo mu mwanya Fabi afite gitari, afite igicurangisho cyiza cyane, ndagira ngo akore mu mirya kabisa, yereke abakunzi be ko gihari. Na uyu hari indirimbo nkunda y'umuhanzi witwa Ngendahayo Richard. Yego. Nayikunze kera kubera ko nabyize gatutsi, nyicuranga mu buryo bwiza wari ukugenekereza, ariko kubera ko nyikunda ndagerageza. Yego. Twagiye mbera yanjye, mbera yanjye Yesu, na eje yaransa cyane. Se nakunda ducurangira ku ndirimbo yawe kugira ngo n'abakunzi iyo watubwiye ko ari yande? Ngendahayo Richard, turagira ngo ducurangire gatoya ku ndirimbo yawe, cyangwa se niba ngombwa yose uyirangize kugira ngo abakunzi bakumve neza kabisa, bumve ko Fabi ahari kandi agikora umuziki neza. Ndacurangaho gakeya. Yego. Urya ko kwa matage na matinde, nago nari nzi ko nzatana n'uwo nakunze, ko kwa maboko atareshya naramukanya, nzibagirwa iminsi myiza twagize, turi kumwe nabona kurigera ijuru. Rero nyanze wari uzi ko nziyahura, burya karyoshye nigahora mwitama, ushobora kukenye none ukazakira, cyangwa se wari muzimu ukamukara, wibuke k'iby'isi burya birizana, wizibagikwiriye tuza twagirana. Niyo ndirimbo ya mbere wakoze? Niyo ndirimbo ya mbere yakoze. Dukubita kandi karirimbo kamwe hahire rimwe n'ubundi, nicyo cyakuzanye hano, ufite igicurangisho, dukubite na kandi ubundi dukomeze. Iki wabwira abantu babana n'ubumuga ubwo aribo bose, baba bashobora kuba bitinya bavuga bati sinzi, cyangwa se ikindi kintu gikorwa cyose n'icy'abantu badafite ikibazo, n'iki wabwira nkawe witinyutse ufite ikibazo cyo kutabona ukaba ugeze ahantu ku rwego rushimishije? Ndakeka kabisa ko kugeza ahantu hakomeye nta muntu utakuzi mu Rwanda, abantu benshi barakuzi, ufite indirimbo nziza cyane Veronica n'izindi zitandukanye, n'iki wabwira? Icyo nabwira abantu bafite ubumuga, ubuzima ni bwiza kandi ibihe biracyakomeje kandi ejo ni heza. Kuba ubushobozi budahari, ubushobozi turabufite, kandi aho amaso atari
abadukikije barahari kandi ikindi kuba naritinyutse na mahirwe nagize kandi na mahirwe nagiriye abandi kera ko ubu muri iyi myaka ndakeka ari ngewa umuntu ufite ubumuga bwo kutabona mu Rwanda watangiye uririmba ikinyereka ko ari amahirwe kuri nge kandi ari na n'amahirwe ku bandi harabagiye bazamuka bakaza kuba narafunguriye abandi nzira ubu ngubu nkaba mbona abenshi bafite ubumuga kandi bakaba ari gukora umuziki kandi nkabona bibafitiye umumaro kandi bagakundwa numva ari intsinzi nagezeho naho njyewe ntagera ku biri ku rwego rwo hejuru ariko nkabona bagenzi banjye babayeho kandi nanjye ndi mu bagize uruhare mu gufungura mu inzira bakitinyuka na mahirwe kandi ni kirezi twambaye kuba tutangiye kuva mu bwigunge kandi tukabona noneho mwebwe abafana bacu mutweretse ko dushoboye kandi mugakunda ibyo twakoze na mahirwe mbona dufite kandi tubakesha. Yes, rero turi kumwe na Fabi Fabrice rero nguwe turi kuganira agenda tubwira byinshi bitandukanye mwabyumvise ajya abwira abafite ubumuga bitinya ibyo yarababimburiye aririmba imbere yabo nawe ushobora kuba wakora byinshi bitandukanye kuba ufite ikibazo cy'ukubana n'ubumuga bitandukanye icyo ari cyo cyose ushobora kuba wagira icyo ukora reka mubwire ni rero ukomeza ukore subscribe niba utarakora subscribe niba utarakora like niba utarakora share nyaboneka yikore kugira ngo ibiganiro byacu bitandukanye tugenda tukugezaho ugende ubikurikira hano kuri 116TV reka nongere mwibutse ko mibare muzajya mwikurikirana ku wa mbere ndetse no ku wa gatanu Fabi ndakubona mu ijosi wambayemo umudari mwiza cyane umudari umeze neza kabisa turagira ngo utubwire udaciye ku ruhande ese umudari wabarawubonye mu biki wabarawubonye ryari niba wibuka umwaka ndagira ngo utubwire nyine uwo mudari nanjye kubera ko nari nzi ko ugira amatsiko ndawuzamuye kugira ngo nawe ubone ariko ntabwo ari ukukwiryaho ni uko nari kugira ngo amakuru ne kuyihererana umudari birambuye kabisa udaciye ku ruhande umudari 2014 twari turi mu marushanwa yitwa Akuna Matata yari ari guhuza urubyiruko rwa Gisenyi na Congo bari kugira ngo bunge ubumwe mu rubyiruko kubera ko urubyiruko aba ari rwo mbaraga z'ibihugu icyo gihe hari urwego twari turi kugeraho uwo urugezeho bakabanza kuba bamwambitse umudari w'aho yari ageze njyewe rero nari njyewe n'undi mukobwa w'umukongomani nitwe twari twageze ku rwego rwo kuba twakambikwa iyo midari hari hasigaye gukora kabiri tukagera kuri finali icyo gihe wari gutsinda bari bavuze ko baramuha migiseri na sentitizeri nziza ikomeye kandi bakamuha amahirwe yo kuzagirana ibikorwa na misi wa Congo icyo gihe wari uriho niba atari ibanga yari amarushanwa mu biki yari Akuna Matata ndakeka ari nko guharanira amahoro y'ibihugu byombi yari urubyiruko rwa Gisenyi na Congo ubwo noneho icyo gihe muri Congo hari harimo umutekano muke kandi mu Rwanda twari twisoje ahubwo turi gukorera Igoma icyo gihe niho wigeze kumva bavuga ko ku kibuga cy'indege cya Goma bahateye ibintu birivurungutana abari bateguye mu marushanwa nabyo birivanga kandi twari tugeze kure kubera ko twari tumaze no gukora cyane twaratakarijemo ingufu nyinshi niho umudari nawe ukuye birangira amarushanwa adasoje ariko umudari nyine ndawutahana bivuze ko ari ikimenyetso cyagaragaza ko icyizere abanyarwanda bangiriye n'abakongomani bakingirira kandi bigaragaza ko abanyarwanda n'abanyarwandakazi batibeshye kuba banshyigikira rero mwabyumvise iby'uwo mudari turagira ngo kuko icyakuzanye hano ni ukubwira abakunzi bawe umuziki wawe ndetse n'ubuzima bwawe butandukanye turagira ngo twongere tuguhe umwanya nk'iminota ingahe wongere wigaragaze kabisa wongere ubakubitiye ku mirya y'inanga wongere ubacurangire
sinzi nzi kugiye gucuranga niyo zaba ari ebyiri nazo naribi tugakomeza kuri uyu munsi kuri uyu munsi abantu benshi bazi ko aba ari umunsi w'ubukwe yego kandi nanjye nkondukwe buriya ubwo ntarabukora ndaje mite nkubaza n'akabazo k'amatsiko ariko ndabizi ndakumva ariko nanjye nkondukwe kandi niyo mpamvu ubukwe ni umunezero w'abantu kandi ni ibirori biba rimwe mu buzima yego niyo mpamvu ngiye gutura abantu bakoze ubukwe akagari uyu ni umunsi mwiza abavandimwe bacu bifuje kurushinga yego mukanye rero ujya kuririmba indirimbo watubwiye ko washyizemo akantu ngo nkunda ubukwe ese papi ufite umukunzi nawe kubera iki umukunzi nawe ntago ndamubona ahubwo niba uza ahari uzamundahe waramubuze cyangwa nuko ushaka utara wenda ushobora kuba udashaka uwo inzobe cyangwa igikara muri wowe ubundi wumva ushaka nk'umukunzi umeze ute umukunzi yego Nshaka umukunzi uza aho nzayoba akanyobora yego mvuze nshatse kuvuga umukunzi aho nzamuha igitekerezo akamfasha gufata umwanzuro kandi akaba nkunda ntabwo ari ukuvuga ko kandi namubuze ahubwo ntabwo yari yaza ndamutegereje uramutegereje ubwo bivuze ko nturamubona nyine yego rero turi no mu kiganiro hagati hari aho wavuze ko ari wowe wabimbiriye abandi kuririmba ufite ubumuga bwo kutabona ese kuki watangiriye imbere y'abandi ariko ukaba utaramenyekana cyane urugero wenda naguha nka Niyo Bosco yaje nyuma yawe Niyo Bosco ndakeka umuzi ariko Niyo Bosco urwego ariho uraruzi ubona ari niyihe mpamvu yatumye utaragera ku rwego ku buryo ugeraho abantu bakuzi bose mu gihugu 100%? Ndakeka ko impamvu ni uko amahirwe buri muntu agira amahirwe kandi buri muntu igihe cye kigeze kiragera buriya igihe cyanjye gishobora kuba kitaragera gishobora wenda kuba kizanagera n'ejo kandi mfite icyizere kuko abankurikira banyeretse ko ibyo nkora nabikomeza igihe cyanjye rero ndagenda cyagitegereje nicyo cyizere mfite intego yawe ni iyihe se ushaka kugera kuki intego yanjye ni umuziki nifuza ko abantu kugera hehe mu muziki urumva ushaka kugera aho nifuza kugera mu muziki nifuza ko abantu bose bamenya mesaje nanga mu muziki ikabageraho aho abafana banjye baba bari hose mesaje bakeneye mu muziki wanjye ikabageraho gusa biragoye mu muziki kuba umuntu aba adafite manager kuba utabufite uko ubushobozi kuko bisaba gushora muri muzika ubushobozi bukaba budahari iyo ni imbogamizi ariko
nzakomeza kugerageza igihe nyiriho. Yego rero watubwiye ko akarere ariko kabashe kuba kaguha amafaranga yo kwiga gucuranga, ese aho uvuka bagufata gute muri ako karere? Na urebye uko mbere byari bimeze hari impinduka, kuko kera wumvaga ko umuntu ufite ubumuga ari umuntu nyine hari icyo adashoboye cyangwa hari ubushobozi bwataka, ariko ubu bitewe n'aho igihe kigeze kandi abantu bagenda basobanuka bamaze kumenya ko isi ari kumera, na urebye nta kumfata nabi, baranyakiye kandi barankunda cyane. Ubwo nashaka kukubaza ku ruhande rw'abaguhaye amafaranga, nyine warize biba successful, umenya gucuranga neza, ubikora neza, se baba baragarutse kugira ikindi bakubwira nyuma yaho? Aya ntacyo bambwiye, bashobora kuba batanazi ko nta nubwo bazi n'ibyo naba naramenye, kuko uwari wandihiye yahise ava kuri ku buyobozi, abari basubiyeyo ntibanyishyurira ndataha, ibyo nari ngize abari byo, ibyo nanize abari byo ntahamba. Yego rero watubwiye ubuzima bwe butandukanye nyuma y'ibyo wanyuzemo byose bitandukanye mu myaka yashize yabanje, ubuzima bwe wanyuzemo Fabi, ubu ngubu ubuzima bwe bumeze bute? Ubuzima bwanjye uyu munsi urebye sinavuga ko bukiri nk'ahashize, ariko ndashima Imana kuko ntabirenze n'ubundi, ariko uko Imana indimbiye aho ngaho ndayishima, nizeye ko imbere uyu munsi. Yego rero reka twongere tuguhe umwanya gatoya uturinde dusoza uturire imbere y'indirimbo imwe uducurangiye ho gato, ubundi ugaruke ugira icyo ubwira abakunzi bawe badukurikiye muri aka kanya. Murakoze cyane, ngiye kubaririmbira indirimbo yanjye yitwa Mu Nzozi. Yego twagiye. Inzozi zanjye wiberamo, no mu bitekerezo nibumbamo, zibagirwa abo bose banyanga, kwibagirwa kunkunda n'ibyambaho, zibagirwa abo bose banyanga, kwibagirwa kunkunda n'ibyambaho, reka mbiruke nte kubica kure, kuva ya tariki nkwiyumvamo, kumvamo oya ntibyavamo, nkukunda kurenza uko umubyeyi akunduwe, sheri ni wowe gusa niyumvamo, kukubura byasa n'ukwibura. Mu nzozi zanjye wiberamo, no mu bitekerezo niwumbamo, zibagirwa abo bose banyanga, kwibagirwa kunkunda n'ibyambaho, zibagirwa abo bose banyanga, kwibagirwa kunkunda n'ibyambaho, siko na butaha butagezwa intorezo, iherezo ryanjye nawe ni ukukwimariramo, egera hino nkugorere sheri, beshi nabonye ni wowe mwiza mbona, sana urutoki wambikiye impeta, uzankuriza ubuheta nuburiza. Mu nzozi zanjye wiberamo, no mu bitekerezo niwumbamo, zibagirwa abo bose banyanga, kwibagirwa kunkunda n'ibyambaho, zibagirwa abo bose banyanga, kwibagirwa kunkunda n'ibyambaho. Murakoze cyane. Dusoza, niki wabwira abakunzi bawe badukurikiye muri aka kanya? Abakunzi banjye bankurikiye muri aka kanya,
ndabashimiye kubw'urukundo banyereka kandi kubw'umusanzu bakomeza kuntera bakantera imbaraga zo kumva ntava mu muziki bakantera kumva nkomeza kuryoherwa n'ubuzima kuko buriya iyo uvuze ijambo cyangwa ugakora ikintu ukabona hari ukumvise wumva wifuza kuvuga n'irindi iyo uganiza ukumva unamubwira byose wifuza nanjye rero ndabashimiye kubw'amatwi bampa kandi n'umutima banyereka icyo mbasaba ni ugukomeza kunshyigikira mu buryo bwose bushoboka bashoboye kuko imbaraga zabo nizo zanjye njyewe izanjye ni igice bo bakaza bakanyuzuza ndabasaba ko bashyigikira kuri channel yanjye yitwa Fabi Fabrice kandi nabashaka nimero yanjye bayibona hano kuri iyi video ku kiganiro tugiranye bakanyandikira cyangwa bakanyereza message ku gitekerezo cyose bama kuko kugira ngo ntegure igihangano nibo baba bampaye message bakambwira ibyo bakeneye kandi bagakomeza gukora subscribe ko tuganiriye kugira ngo ikomeze ijye iha ijye ifasha kubagezaho ibyo bakeneye kandi batibagiye na channel yanjye yitwa Fabi Fabrice bakora subscribe na share ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha kuba bemeye kudukurikira bakaduha umwanya wabo n'iby'igiciro murakoze cyane Fabi reka tugushimire cyane murakoze cyane namwe tugushimire kabisa ko bawemeye ubutumire bwacu ukaza kuba uganira natwe abakunzi bawe bari bagukumbuye cyane wakoze cyane murakoze cyane Imana ibahe umugisha yego mbifurije mwese ari abafana abeza ku mutima ari namwe bakozi ba televiziyo mbifurije guhirwa mu buzima urakoze cyane yego kandi akuraje mu muziki wawe uzakomeza utere imbere kabisa nibyo tukwifuriza nka 116 TV reka nshimire cyane Fabi Fabrice kabisa ko yemeye ubutumire bwacu akaza kubaganira natwe hano kuri 116 TV rero mushimire cyane kandi ababwira ati nyaboneka mujye kuri channel yiwe nawe mukore subscribe yitwa Fabi Fabrice murebe ibikorwa bye bitandukanye akora kugira ngo mukomeze mumushyigikire so wenyine nshimira reka namwe mbashimire cyane muba mwaduhaye umwanya wanyu kugira ngo mukurikiranire inkuru zacu zitandukanye mukurikire ibiganiro bitandukanye seri zitandukanye comedy dancers zitandukanye tugenda tubagezeho hano kuri 116 TV reka rero mbashimire cyane nge mwabanye mu kiganiro na Liga Bika Boss inyuma ya kamera hariho bita Raj Franco mukomeze mukore subscribe like na share kwenye abone kamukomeza kwirinda COVID-19 116 TV enjoy your digital life.